Twongeye kubasuhuza kandi twizera ko mumeze neza muri hirya no hino kandi ko Imana ikomeje kubarinda nk'uko bisanzwe muri kumwe nanjye Tuyizere Emmanuel. Turakomeje rero muri bya biganiro byacu bigamije guhugurana, cyane cyane uyu munsi turagumya kwibanda ku bantu bari muri gahunda yo kwihangira umurimo, bafite ibikorwa bitandukanye batangije, bafitiye inyungu ndetse bifitiye n'inyungu abantu muri rusange. Mbere yuko dukomeza n'ikiganiro cyacu, twagira ngo twongere dushimire abantu bagaragaje gukunda ibiganiro byacu, bagatanga ibitekerezo ndetse bakanabisangiza bagenzi babo. Ariko nanone tunashishikariza nawe waba ureba iki kiganiro ukaba utarakora subscribe ko wakanda aho hatukura, kugira ngo ibiganiro byacu nibijya bisohoka bijye bikugeraho bitakuruhije uhite ubibona. Ikindi nanone twagusaba ko ushobora kubisangiza bagenzi bawe, ukanda kuri share ndetse ukaba wakanda na like, kandi twiteguye kwakira ibitekerezo byanyu bidufasha kurushaho kunoza neza iki kiganiro. Nanone kandi mbere yuko dukomeza turagira ngo dushishikarize abantu baba bafite ibikorwa bakora, bakaba bakeneye ubufasha mu bijyanye no gutegura imishinga ibyara inyungu ndetse n'imishinga yo gufasha abantu, project planning na business planning, kwandika imbanzirizamushinga, proposal writing, ubujyanama ku bijyanye no gucunga abakozi neza, human resource management, ubujyanama mu icungamutungo n'ibaruramari, finance, accounting and management advisory, ubushakashatsi ndetse n'inyigo zitandukanye zijyanye n'ibikorwa by'ubucuruzi, assessment, research and feasibility studies, ukeneye amahugurwa ku birebana no gutangiza ibikorwa bibyara inyungu, entrepreneurship development, ukeneye ubujyanama mu bijyanye no gucunga neza inguzanyo, loan facilities management, ndetse ukeneye n'ubujyanama mu bijyanye no kumenyekanisha ibicuruzwa byawe no kubicuruza hifashishijwe ikoranabuhanga, wahamagara kuri telefone ngendanwa 0789 233 555 0789 233 cyangwa ukohereza ubutumwa bwawe kuri email iri muri description, ndetse ushobora no gusura urubuga ruri muri description, aho ngaho ukabona ibindi bisobanuro n'andi makuru ashobora kugufasha. Nk'uko rero twabivuze, uyu munsi tugiye kwibanda cyane cyane ku bijyanye n'abantu bafite ibintu batangije, tubaha inama, ariko izo nama ziragaruka cyane ku bijyanye n'uburyo bwo kumenyekanisha no gushyira ku isoko cyangwa kugeza ku bagenerwabikorwa ibikorwa byawe, icyo bita marketing. Ushobora kwibaza ngo marketing bisobanuye iki? Marketing ubundi muri make bavuga ngo ni ukugeza umusaruro w'ibyo wakoze ku bagenerwabikorwa. Association y'Abanyamerika yitwa American Marketing Association yasobanuye marketing nk'uburyo bwo kurema ikintu ukakimenyekanisha ndetse ukagishyikiriza abagikeneye. Abo bagikeneye rero bashobora kuba ari abakiriya mu gihe wakoze ibikorwa bigamije ubucuruzi, biri mu bucuruzi, cyangwa se bashobora kuba ari abagenerwabikorwa mu gihe ibyo uri gukora ari imishinga ifasha abantu kuva mu mibereho itari imeze neza bari barimo. Ni ukuvuga ngo rero iyo uvuze marketing cyangwa gushyira umusaruro w'ibikorwa byawe ku isoko, hari ibintu bitatu by'ingenzi uba ugomba kurebaho. Icya mbere uba ugomba kureba yuko hari umuntu ukeneye icyo kintu. Icya kabiri uba ugomba kureba hagomba kuba hari umuntu ukora icyo kintu. Icya gatatu hagomba kuba hari icyo kintu kigomba gushyirwa ku isoko. Hari ibibazo bitatu rero by'ingenzi uba ugomba kwibaza mu gihe hari ibintu ushaka gushyikiriza abagenerwabikorwa. Muri make bishatse kuvuga ko kugira ngo ushyire ikintu cyose ku isoko cyangwa ukigeze ku bagenerwabikorwa, ubanza kumenya ko hari abantu bafite ikibazo. Ikibazo cya mbere ugomba kwibaza no kwibaza ngo ese hari abantu bafite ikibazo bakeneye yuko iki kintu ngiye gukora gishobora gukemura ikibazo bafite? Cyangwa se ushobora no kwibaza ute se hari abantu bafite icyifuzo? Iyo tuvuze ikibazo ni ikintu umuntu ashobora, ni mu gihe umuntu yumva afite icyo akeneye kandi aramutse atakibonye bishobora kumugiraho ingaruka ku mibereho ye, cyangwa bikaba bishobora no kuba byatuma atakaza ubuzima. Ibyo ngibyo aba afite ikibazo, aba akeneye icyo kintu, nicyo bita needs, basic needs. Hari ibintu ukeneye kandi utabibonye ubuzima bwawe bwagira ibibazo.
noneho ugomba kureba niba hari abantu bafite ibibazo kandi ibyo ugiye gukora bikaba ari ibisubizo by'ibibazo. Ariko nanone ushobora kureba niba abantu bafite ibyifuzo. Iyo tuvuze ibyifuzo ni igihe umuntu akeneye ikintu ariko aramutse akibuze ntacyo gishobora kumutwara. Icyo gihe nabwo ureba niba hari umuntu ufite ibyifuzo cyangwa hari abantu bafite ibyifuzo, ibyo ugiye kuzana bikaba bishobora gusubiza bya byifuzo byabo, bakaba barajwe inshinga no kubona ibisubizo by'ibyifuzo byabo. Icyo ni icya mbere ugomba kwibaza. Hari abantu bakeneye ibyo ngiye gukora cyangwa bifuza ibyo ngiye gukora. Icya kabiri ugomba kwibaza ni ugutekereza ngo aba bantu bakeneye ibyo ngiye gukora, ese bafite ububasha bwo kubyishyura? Ese niba badafite ububasha bwo kubyishyura bizishyurwa gute? Bizakoreshwa amafaranga avuye hehe kugira ngo bibashe kuboneka? Icya gatatu ugomba kwibaza ni ukwibaza niba nta bandi bantu bakora ibintu nk'ibyo ugiye gukora. Niba hari abandi bazana ibisubizo bisa nk'ibyo uzanira ibyo bibazo, uribaza ngo agashya ngiye kuzana ni akahe? Niba noneho hari ibikorwa bigenewe ubucuruzi, ugomba kwibaza ngo ibyo ngiye kuzana ndashyiramo akahe gashya gatuma abangaba mbizaniye bareka abo bajyaga kureba, bareka abo baguriraga bakaba ari njye baza kugurira. Ibibazo rero ugomba kubyibaza mbere y'uko ugira ikintu icyo ari cyo cyose utangira. Ibi ni ibibazo ugomba kwibaza mbere ya byose. Mbere yo kuzana ikintu, abantu benshi bakunda kujya mu bikorwa nk'iby'ubucuruzi cyangwa ibindi batigeze bibaza ibibazo nk'ibi ngibi, ugasanga ibyo bakoze birabahombeye cyangwa ntabwo bigeze kure, kubera ko batigeze bibaza ibibazo nk'ibi ngibi by'ingenzi mbere y'uko batangira. Ibibazo rero ugomba kubyibaza mbere y'uko utangira ibikorwa byawe. Rero iyo umuntu ashyira ibikorwa bye ku isoko cyangwa abishyikiriza abagenerwabikorwa, hari uburyo abagenerwabikorwa babyitwaramo. Hari igihe babishima bakaza ari benshi, hari igihe baba bakeya, hari igihe baba benshi bakongera bakagabanuka. Noneho iyo umuntu ahura n'ibyo ngibyo byose, hari uburyo butandukanye aba ashobora kwitwaramo kugira ngo ahangane n'ibyo bibazo ashobora guhura nabyo. Hari uburyo bune dushobora kugarukaho cyane aha ngaha. Uburyo bwa mbere ni igihe ushyize ikintu ku isoko ntuhite ubona abakiriya, cyangwa mu gihe ukoze ikintu umusaruro wacyo ntuhite wishimirwa n'abagenerwabikorwa. Icyo uba ugomba gukora ni ikihe? Icya mbere ni ugushyiraho uburyo bwo kuguyaguya no kumenyekanisha cya gikorwa cyawe cyangwa wa musaruro wawe ku buryo ugenewe bawukunda bakawitabira. Ibyo ni byo bita stimulation marketing. Ni ugukora ku buryo abo ugenera ibyo bintu babimenya ko bihari, bakabikunda, bakabyitabira. Ushyiraho uburyo butandukanye, haba ari ukubagabanyiriza ibiciro, haba ari ugushyiraho utuntu tudasanzwe abandi badafite, ku buryo ba bantu barushaho kugenda bagukunda, bakunda ibyo ukora, kugeza ubwo babyitabiriye bikabajyamo. Ubundi buryo, indi situation cyangwa ikindi kintu gishobora kuba ni uko ushobora kugeraho ukagira abakiriya bahagije. Mu gihe ufite abakiriya bahagije byo wakwitwara gute? Igihe ufite abakiriya bahagije ntabwo bavuga ngo ugomba kuregeza cyangwa se gutuza ukumva ati birahagije, abakiriya ndabafite birahagije. Oya, ukora nanone ikintu gituma abakiriya ufite utabatakaza, ukagumya kumenya ibyo bakeneye, ukagumya kumenya ko ibyo uri kubaha bijyanye n'ibyo bashaka, ukagumya kubakurikirana, ukamenya uko bishimira ibikorwa byawe. Ibyo ni byo bita maintenance marketing. Noneho birashoboka ko ushobora kugeraho ubona abakiriya benshi barenze ububasha ufite bwo kubaha ibyo bakeneye. Yaba mu bucuruzi, abakiriya bashobora kuzamuka bakageraho barenze ububasha bwawe bwo kubona umusaruro cyangwa kubona ibicuruzwa bakeneye. Niba ari nanone ari mu mishinga, ushobora kugira abantu bafite ibintu bakeneye ariko bidashobora gukemurwa n'ibisubizo uri kuzana kubera ko udafite ububasha buhagije. Icyo gihe rero urekera gushyira imbaraga cyangwa amafaranga mu bikorwa byo kumenyekanisha ibikorwa byawe, ahubwo ugashyira imbaraga mu kongera ububasha bwawe bwo kuzana umusaruro. Ibyo ni byo bita demarketing. Ureka noneho gushyira imbaraga muri marketing no kumenyekanisha ibicuruzwa, ahubwo ugashyira imbaraga mu kongera ububasha bwawe bwo kugira ngo wongere umusaruro uhuze n'ibyo abakiriya bakeneye. Kuko iyo abakiriya babaye benshi kurusha ububasha bwawe, nanone ibyo bakeneye iwawe ntibabibona. Iyo batabibonye bacika intege cyangwa se ukabaha serivisi mbi, bigatuma bagenda bagabanuka bakabashobora kugushiraho. None ugeze muri situation cyangwa se mu bihe abakiriya babaye bake, bashize, bagabanutse, ushobora gukora iki? Icyo ukora nanone ni ukongera
gushyiraho uburyo bwo kongera gukundisha abakiriya bawe ibikorwa byawe n'ibicuruzwa byawe, ku buryo batangira kongera kukugarukira, ukongera kubashyiriraho utuntu tudasanzwe, ukongera kubashyiriraho uburyo bubashimishije butuma nanone wongera kubagarura, wongera kugirana imibanire myiza nabo, bakongera gukunda ibikorwa byawe cyangwa ibicuruzwa byawe. Ikindi nanone ugomba kwitaho iyo uri gushyira umusaruro w'ibikorwa byawe ku isoko cyangwa uri kugeza ku bagenerwabikorwa, hari ibintu bine by'ingenzi ugomba kwitaho. Bamwe bakunda kubikubira mu byo bita 4S cyangwa 4Ps, byo bita marketing mix. Icya mbere uba ugomba kurebaho ni ukureba umukiriya cyangwa umugenerwabikorwa, customer, client, cyangwa se ureba product ugiye kumuha. Ni ukuvuga iki? Ugomba kubanza kwibaza, nk'uko twagiye tubigarukaho hejuru, umuntu ukeneye ibi ngiye gukora ninde, ukamenya yuko wabashije gusobanukirwa ngo ibi ngiye gukora bizaba bigenewe abantu runaka, nibo ngiye kubikorera. Babyita market niche. Ni bande bazaba bagenewe ibi bikorwa ngiye gukora? Ni abahe bakiriya? Ni igihe cyiciro cy'abantu nteganya ko aribo bakiriya banjye? Noneho iyo umaze kubona abo bantu bamaze kujya, urumenya ko bafite ikihe kibazo, ni ikihe kibazo bafite nshobora gukemura, ni ikihe kibazo bafite ibyo ngiye gukora bizakemura. Kuko iyo hari umukiriya, ni ukuvuga ngo kugira ngo abe umukiriya agomba kuba afite ikibazo. Kenshi tugomba kuvuga ngo ni ubucuruzi ni customer oriented, ariko burya si ukureba umukiriya gusa nk'umuntu we ku giti cye, ni ukumureba ureba ikibazo afite, uvuga ngo ibyo ngiye gukora bigiye kuzana igisubizo uyu muntu yari afite. Niba nzanye igisubizo cy'ikibazo yari afite, byanze bikunze uyu muntu azaza kugura igisubizo. Hari ibintu bakunda kwita ngo ni KYS cyangwa se know your customer. Ni ukubanza kumenya neza ko ibyo ugiye gukora usobanukiwe neza abantu ugiye kubiha. Icya kabiri ureba mw'ibi bintu bine twavuze ni ikiguzi. Ibyo bintu ugiye kuzana byanze bikunze bizagusaba ubushobozi bw'amafaranga yo kugira ngo ubikore. None ugomba kwibaza ngo ese ko bukeneye ubushobozi bw'amafaranga yo kugira ngo ubikore, aya mafaranga azaturuka he? Ese abo ngiye kubikorera bafite ububasha bwo kubyishyura? Ese niba badafite ububasha bwo kubyishyura, ni bande bandi bashobora kuntera inkunga? Igihe badafite ububasha bwo kubyishyura, urumva yuko ntabwo gishobora kuba bikibayemo ibikorwa by'ubucuruzi. Ibyo biba byabaye indi mishinga yo gufasha abantu gukemura ibibazo byabo bafite, amaproject atandukanye. Ariko niba ari ibyo ibikorwa by'ubucuruzi uri guteganya gukora, ugomba kubanza kwibaza niba abantu ugiye kubikorera, abantu ugiye kubizanira bafite ububasha bwo kwishyura icyo bisaba kugira ngo ukore ibyo bintu. Wamara kubona bafite ubwo bubasha, ukajya wabona kubikora. Niba ari imishinga igamije gukemura ibibazo by'abantu bafite ariko atari iy'ubucuruzi, ugomba kubanza kwibaza ngo ibi bintu ngiye kubikora, ese ni bande bateganya kuzantera inkunga kugira ngo mbashe kubona icyo binsaba kugira ngo nzane ibisubizo by'ibibazo aba bantu bafite. Icya gatatu ugomba kwibazaho muri marketing mix cyangwa muri ibi bintu bine by'ingenzi, ugomba kwibaza ku buryo igicuruzwa cyangwa umusaruro w'ibikorwa byawe ugezwa ku bagenerwabikorwa, icyo bita convenience cyangwa place. Aha ngaha no kwibaza ngo umusaruro urabonetse cyangwa ibicuruzwa birabonetse, ese ndabigeza kubo bigenewe gute? Nzajya mbibishyirira iwabo? Nzashyiraho ahantu bazajya baza kubifatira? Nzashyiraho abampagarariye hirya no hino bagenda babitanga babigeza ku bagenerwabikorwa? Ibyo byose ni ukwibaza ngo ibyo nkora bizagera kubo bigenewe gute? Aha ngaha ushobora no kwibaza mw'iki gihe turi kugenda tugeramo cy'iterambere, niba ushobora kubikora mu buryo buri fizika bagenda bakabibona babisanze aho biri, cyangwa se niba ushobora gushyiraho uburyo bwifashishije ikoranabuhanga bwo kugira ngo babashe kugera ku byo bakeneye, online marketing. Ikindi ugomba kwibaza cya kane n'ibintu bine by'ingenzi, ni ukwibaza ngo ese ni ubuhe buryo nzakoresha bwo kumenyekanisha ibicuruzwa byanjye, icyo bita communication cyangwa promotion. Iyo umaze gukora ibintu byanze bikunze, uba ukeneye gushyiraho uburyo bufatika bwo kugira ngo abantu babimenye, bwo kugira ngo abo uteganya kubiha bamenye ko ibyo bintu bihari kandi babyitabire. Ibyo rero bisaba gushyiraho imirongo migari ijyanye n'uburyo bwo kumenyekanisha amakuru ajyanye n'ibicuruzwa byawe, cyane cyane ugira ngo ayo makuru agere kubo bigenewe, abakenewe
ibyo bicuruzwa cyangwa abagenewe ibyo bisubizo wazanye byo gukemura ibibazo. Nyuma y'ibi bintu bine rero tumaze kwibaza, hari nanone ikindi kintu twagarukaho cyane mu gihe umuntu ashyira ibicuruzwa cyangwa se ashyira umusaruro w'ibyo yakoze ku isoko. Cyane cyane aha ngaha turibanda ku bintu bigamije gucuruzwa. Hari uburyo butatu ushobora guhitamo bumwe mu gihe ushaka gushyira ibintu ku isoko cyangwa kubimenyekanisha. Uburyo bwa mbere ni ukureba niba hari ikibazo gihari gikeneye igisubizo. Ni ukuvuga ngo hasanzwe hariho ikibazo, niba hasanzwe hariho ikibazo noneho njyewe ngiye kwinjira mu isoko nzana igisubizo cy'ikibazo cyari gisanzwe gihari. Icyo gihe nuzana igisubizo cy'ikibazo cyari gisanzwe gihari, byanze bikunze abantu bazaza gushaka icyo gisubizo, bazaza kugura igisubizo cy'ikibazo bari basanzwe bafite. Iyo niyo bita responsive marketing. Ukora ibintu bigamije gukemura ikibazo cyari gisanzwe gihari abantu bari basanzwe bafite. Uburyo bwa kabiri, ushobora guhitamo gukora ibintu bigamije gukemura ibibazo ukeka ko bizabaho mu gihe kizaza. Ni ukuvuga ngo abantu barahari, nta kibazo mu bigaragara bafite nonaha, ariko ukurikije uko bari kubaho nonaha cyangwa ibiri kubaho nonaha, uri gutekereza ko ejo hazaza hashobora kuzaboneka ikibazo. Noneho icyo gihe ukaba uteganyije ibisubizo ku buryo ibyo bibazo nibizavuka abantu bazaba bafite ibisubizo wateganyirije mbere. Iyo niyo bita anticipative marketing. Hakaza nanone uburyo bwa gatatu, ni igihe nta kibazo cyari gihari, abantu nta kibazo bafite, ariko uri gutekereza yuko ushobora kubaremera ikintu ukabumvisha ko ni ngombwa ko bagifata, ukabumvisha ko ni ngombwa ko bagikeneye kandi ko gifite umumaro bakagifata. Iyo niyo bita need shaped marketing. Reka dufate urugero rufatika noneho tubishyire mu ibyo bice bitatu turebe. Reka dufate urugero duhereye ku gihe uhera ku kibazo gihari. Dufate urugero ugeze ahantu usanze nta mazi ahari. Niba ahantu hatari amazi, abantu bakeneye amazi. Niba abantu bakeneye amazi, uravuga ati okay, ninzana amazi aha ngaha byanze bikunze abantu barayagura, kuko mu busanzwe nta mazi bafite, amazi bajya kuyakura kure bikabavuna. Ninzana amazi aha ngaha kuko hari ikibazo cy'amazi, abantu baraza kugura amazi. Ibyo uba ukoresheje responsive marketing kuko ugiye gukemura ikibazo cyari gihari. Noneho dufate uru rugero rw'amazi n'ubundi turushyira mu buryo bwa kabiri nanone. Noneho dufate urugero rw'ahantu hagiye guturwa. Urabizi neza yuko leta yavanye aho hantu mu buhinzi yahashyize mu guturwa, abantu bagiye kuzaza kuhatura. Noneho ugahita utekereza okay, abantu bazaza gutura aha ngaha bazaba bakeneye amazi. Niba bazaba bakeneye amazi, reka mbe nubatse ibigega by'amazi, mbe nkazana amazi hakiri kare. Noneho abantu bazaza aha ngaha bose bazajya bagura amazi iwanjye. Icyo gihe uri guteganya igisubizo cy'ikibazo kitaravuka, ariko uri kubona yuko ukurikije ubushakashatsi wakoze icyo kibazo kizaza mu minsi izaza. Icyo gihe ukaba ugiteganyirije igisubizo. Icyo nicyo twise anticipative marketing. Uburyo bwa gatatu nabwo reka tuburebe turebeye kuri urugero. Noneho ahantu haratuwe, amazi arahari, abantu bafite amazi nta kibazo. Noneho ariko ukavuga ati ariko aba bantu banywa amazi, bagenda bakagura, bakoresha amafiltre, bagateka amazi, ariko se ubu uwabazanira ibicupa ahubwo runaka nkajya mfungamo amazi, cyangwa bajya bafungira amazi mu ducupa tukaba dusa neza, tugaragara neza, dusirimutse, abantu bajya banywa aya mazi. Mu by'ukuri icyo kibazo ntibari bagifite, ntibari banakize, bumvaga atari ngombwa. Ariko utwo ducupa tw'amazi muza kudukora uradushyira hariya utugurishe 300. Ba bantu batangire gahoro gahoro, utangire kubumvisha ukuntu bagomba kujya banywa amazi, ukuntu ari byiza ko bajya banywa amazi yo mu ducupa, ubagurisha agacupa k'amazi ka 300 kandi bumve baranyuzwa. Icyo gihe wabaremyemo icyifuzo ku buryo n'ugiye kugura ijerekani y'amazi yari isanzwe igura 20 bakayimugurisha 50, azumva bamuhenze kurusha wowe bamugurishijeho agacupa k'amazi ka 300. Aho ngaho ni igihe waremye ibyifuzo mu bantu uhereye ku bintu waremye ibintu bitari bikenewe cyane, ariko utuma abantu barushaho kubikenera baranabyifuza. Rero
turangiza iki kiganiro nagiraga ngo turebe ibintu umuntu ashobora gusigarana. Icya mbere wasigarana ni uko ibikorwa byose bibyara inyungu bishingiye ku isoko, bityo gutekereza guhanga umurimo bisaba gusobanukirwa neza ko byose bishingiye ku mukiriya. Icya kabiri, kugira ngo ibicuruzwa byawe bibashe kugurwa ni ngombwa ko biba bishobora gukemura ibibazo by'abakiriya cyangwa se bikaba bishobora gukemura ibyifuzo by'abakiriya. Niba abakiriya batabikeneye, ugomba gukoresha ibishoboka byose ugatuma babikenera, ugatuma bifuza ibyo ukora. Icya gatatu, kugira ngo abakiriya babashe kugura ibyo ukora cyangwa kubyishyura, ugomba kumenya neza ko bafite ububasha bwo kwishyura. Icya kane, ugomba kugaragaza itandukaniro riri hagati y'ibyo ukora n'abandi basanzwe bakora nk'ibyo ukora, ugashyiramo agashya kugira ngo abantu bumve yuko uzanye ibintu bidasanzwe. Icya gatanu, ugomba gushyiraho uburyo bw'ingenzi bwo gutanga amakuru no kumenyekanisha amakuru y'ibyo ukora kugira ngo abagenerwabikorwa babimenye kandi babikunde banabimenyere. Biramutse rero bibaye ukeneye ubundi bufasha budasanzwe cyangwa burenze aha ngaha ku bijyanye no kumenyekanisha ibicuruzwa byawe, wahamagara ku murongo twaguhaye cyangwa se ukandikira kuri email twaguhaye cyangwa ukaba wasura urubuga twaguhaye muri description. Murakoze, Imana igumye ibane namwe kandi ibahe umugisha mu byo mukora.